Muri Bibiliya yera ushobora kubonamo imirongo irenga 50 ivuga ku giti n'umumaro wacyo ku bantu n'ibindi binyabuzima biri ku isi. Uwazahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyera imbuto zacyo igihe cyacyo, ibibabi byacyo ntibyuma, icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Zaburi igice cya mbere umurongo wa 3. Besarera bazi isanduka yera mu mushita, uburebure bwayo bw'umurambararo buba mikono 2 n'igice, ubugari bwayo buba mukono 1 n'igice, uburebure bwayo bw'igihagararo buba mukono 1 n'igice. Yimuka Misiri igice cya 37 umurongo wa mbere. Hari n'indi mirongo myinshi muri Bibiliya ivuga ku mumaro w'ibiti mu buzima bw'abantu. Reka tubivugeho. Igiti nk'ikimera atari ishyamba nicyo igice kinini cy'ubuzima bwacu bushingiyeho. Ibiti nibyo turya, nibyo tubamo, nibyo twicaraho, nibyo turyamaho, nibyo duhererekanya mu bucuruzi nk'amafaranga, nibyo twandikaho nk'impapuro, nibyo twambara nk'imyambaro, ni nabyo bikora umwuka duhumeka. Biragoye gutekereza iyi si ibiti bidahari. Umwanditsi akaba n'umuyobozi w'umuryango wigenga uharanira gusigasira ibiti, Dr. Margaret Roman, wavuga ko urebye umumaro ibiti bifitiye abantu ku isi, batakabaye babifata nk'igicuruzwa basarura bakajya kubigurisha ngo babone amafaranga. Ibi abifata nko kugurisha ibirenge kugira ngo ubone amafaranga yo kugura inkweto. N'amafaranga bigurishwa ubwayo nayakozwe mu biti. Kuva abantu batangira guhinga mu myaka 1012 ishize, abantu bamaze gukuraho ibiti trillion 5.8. Izi ni miliyari 500 na miliyoni 800. Byanditse mu bushakashatsi bwasohotse mu kinyamakuru Journal Nature mu 2015. Njye nabisomye mu nkuru ya BBC. Uko byagenda ibiti byo mu isi yose biramutse bizimye niwo mutwe wayo. Ndabasuhuje, nitwa Ismael Mwanafunzi. Tugiye kuvuga ku giti twibanda ku mumaro wacyo ku bantu, ingaruka zigabanuka ryabyo ku isi, ndetse n'icyo Minisiteri y'Ibidukikije mu Rwanda ikora ngo ibiti byo mu Rwanda bitazashiraho. Ijanisha rinini ry'ibiti byatemwe muri iyi si kuva twayizaho byatemwe mu myaka itari ya kera cyane. Kuva mu mwaka w'1700 ubwo inganda zatangiraga kwaduka kugera uyu munsi, ku isi hamaze gutemwa 32% by'ibiti byari bihari mbere yuko tuhaza. Nuza kwandika muri Google ngo mu isi hasigaye ibiti bingahe, baraza kukubwira ko hasigaye ibiti miliyari 300. Turamutse dufashe icyemezo cyo kugabana ibiti byose biri ku isi, buri wese muri twe yatwara ibiti 400. Ibiti 400 ni agashyamba gato. Mbere yuko tuvumbura ubuhinzi, ibiti byari ku isi byari bikubye inshuro 2 ibihari uyu munsi. Buri mwaka iyi si ivanwaho ibiti miliyari 10. Ishami rya Loni rishinzwe ubushakashatsi mu by'isanzure hagamijwe kurwanya ibiza, mu mwaka wa 2019 ryagaragaje uburyo inkongi z'imiriro mu ishyamba rinini ku isi rya Amazoni ziyongereye ku ijanisha rya 84% ugereranije n'umwaka wa 2018. Inkongi zibasira amashyamba icyo gihe zanibasiye Indonesia na Madagascar. Ibi byose birimo kubaho mu gihe mu 2018 hari umushakashatsi mu birebana n'ibinyabuzima witwa Daniel Prevedelo wagaragaje uburyo hagati ya 50% n'100% by'ibinyabuzima bito bitagaragara bihitamo kuba ahantu hari ibiti kurusha kuba ahantu hatari igiti na kimwe. Bivuze ko no gutema igiti kimwe kiri cyonyine ahantu runaka ku gasi bitwara ubuzima bw'amamiliyari y'ibinyabuzima wowe udashobora kubonesha amaso. Uyu munsi mu isi hari abantu nibura miliyari 1 na miliyoni 700 batunzwe n'ibiti kubera ko ari byo bakuramo ibyo kurya nk'imbuto, imboga, ubuhigi ndetse n'imiti bavura. Muri aba bantu batunzwe n'ibiti harimo n'abo twese tuzi, abahinzi ba kawa. Ubucuruzi bw'ibiti mu isi bwonyine bukoresha abantu miliyoni 13,200 bukinjiza miliyari 600 z'amadolari y'Amerika buri mwaka. Iyi ni imibare ya banki y'isi. Ubucuruzi butemewe bw'ibiti mu isi buri mwaka bwinjiza mu mifuko y'abantu miliyari 11 z'amadolari. Mu isi hagati ya 15 na 30% by'ibiti bigurishwa biba byarabonetse mu buryo bw'uburiganya.
uburiganya mvuga ni ukubisarura biteze cyangwa se amashyamba agatemwa hatitawe ku ngaruka zizagera ku bari bayaturiye cyangwa se ku binyabuzima byayabagamo. Mu bihugu bitemwamo ibiti byinshi kandi bigatemwa mu buryo bw'amagendu, Rumaniya, igihugu kiri mu Burayi bw'Uburasirazuba, kiza mu by'imbere. Mu kwezi kwa gatandatu mu 2015, uwari minisitiri w'ibidukikije muri iki gihugu, Madame Gratiera Gavrilescu, yavuze ko itemwa ry'ibiti mu buryo butemewe n'amategeko muri iki gihugu rimaze kuba icyorezo. Mu myaka mike ishize hano muri Rumaniya, ingano y'ibiti bitemwa mu buryo bunyuranye n'amategeko yageze kuri metero cube miliyoni 8.8 ku mwaka. Metero cube miliyoni 8.8 z'ibiti ni ibiti byakuzura amakamyo 220,020. Aya makamyo uyashoreranije imwe inyuma y'indi yakora ibirometero 5,179 by'uburebure. Ntabwo ari aha gusa, kubera ko mu 2018 Gabon yagurishije mu mahanga metero cube miliyoni 1,270 z'ibiti. Ishami rya Loni rishinzwe ibiribwa n'ubuhinzi rivuga ko mu myaka 25 yonyine isi yatemweho ibiti kuri hegitari miliyoni 129. Ibi biti ubiteye ahantu hamwe byakora ishyamba ringana na Afurika y'Epfo. Hari ibihugu 4 bya Afurika biri ku rutonde rw'ibihugu 10 by'isi aho ibiti bitemwa ku muvuduko munini cyane ku buryo bushobora kuzagira ingaruka. Ni Sierra Leone, Liberia, Guinea na Guinea Bissau. Umuryango w'abibumbye kandi uhangayikishijwe n'itemwa ry'ibiti mu kibaya cya Kongo, muri Cameroon, muri Gabon, muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibi bihugu nibyo birimo 90% by'amashyamba y'inzitane ya kimeza ari muri Afurika. Ikindi gihugu gihangayikishije isi mu birebana n'itemwa ry'ibiti ni Madagascar. Mu 2015 muri iki gihugu hatemwe ibiti kuri hegitari 320. Mu mwaka umwe iki gihugu cyatemwemo 2% by'amashyamba yacyo yose. Ibiti byinshi hano byatemwe kugira ngo bitange umwanya wo guhingamo cyangwa se bitange umwanya wo gucukuramo amabuye y'agaciro, ariko cyane cyane hatemwe ibiti by'agaciro. Nibyo hari ibiti byitwa iby'agaciro. Nko muri Madagascar hari ibyitwa bois de rose. Ni ibiti bifite amoko atandukanye, bihumura neza, bigakoreshwa mu gukora imibavu igurwa magana menshi y'amadolari. Hari nk'icyitwa Aniba rosaeodora, kivamo amavuta ahumura akoreshwa mu mibavu. Kiba cyane mu ishyamba rya Amazoni ndetse no muri Guyane. Kiri mu biti birimo gukendera ku isi kubera ko gishakwa nka zahabu. Ntabwo ari cyo cyonyine gifatwa nka zahabu, ahubwo mu isi hari ikindi giti gihenze kurusha ibindi byose, cyitwa Acajou de Cuba. Umva iki giciro: metero cube imwe y'ibi biti bya Acajou de Cuba igurwa miliyoni ziri hagati ya 30 na 50 z'amanyarwanda. Mu kinyejana cya 19 mwene iki giti cyarashakishijwe cyane kubera ko cyakorwagamo ibikoresho byo mu nzu z'ibwami mu Burayi. Cyitwa Acajou de Cuba, ariko ntabwo kiva muri Cuba honyine, aho gushobora kukibona mu birwa bya Caraïbe byose: Floride, Jamaica, Saint Dominique. Mu 1992 iki giti cyashyizwe ku rutonde rw'ibinyabuzima biri mu marembera ku isi binakwiye kurindwa. Gusarura iki giti cyangwa kugicuruza uyu munsi ugomba kuba bifitiye uruhushya rwanditse. Ubundi igiti kimwe kigurwa amafaranga ngahe? Iki kibazo cyakumvikana nk'igitangaje, ariko kubera ko turi mu isi aho buri kintu kigurwa kandi kikagurishwa, hari abahanga mu by'ubukungu ndetse n'abahanga mu bya siyanse batekereje kuri iki kibazo. Igiti kimwe kigurwa ngahe? Atari igiti cyatemwe gusa, ahubwo n'igiti gihagaze. Mu gushaka uburyo bwo kugenera agaciro mu mafaranga igiti kimwe giteye ku butaka, Ubwongereza bwashyizeho ibipimo bise CAVAT, Capital Asset Value for Amenity Trees. Uburyo bwo gupima agaciro k'igiti bashingiye ku buryo gikurura abantu ngo baze kukireba, cyangwa se bashingiye kuri serivisi icyo giti giha abaturage, hashingiwe ku mateka gifite ndetse n'imyaka gifite, ariko hatirengagijwe ingano yacyo, uko kizwi, aho giherereye, uko giteye, niba cyarigeze gufatwa n'uburwayi, niba kiri ahantu abantu bakirebera ubuntu. Nk'ubu hari igiti kimwe cyitwa General Sherman giteye muri parike y'igihugu ya Sequoia muri California muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni igiti kimwe kiri mu ishyamba
ariko bagihaye agaciro ka miliyoni 12 z'amayero, ni miliyari 12 z'amanyarwanda. Gipima metero 83 z'uburebure. Bakise General Sherman nk'izina ry'umujenerali warwanye mu ntambara yashyamiranyije leta z'amajyepfo n'iz'amajyaruguru muri leta zunze ubumwe za Amerika mu 1861. Yitwaga General Sherman. Gipima toni 1385 z'uburemere, kikagira umubyimba wa metero cube 1487. Kimaze imyaka 2200 kibayeho. Urebye umuvuduko gikuraho buri mwaka gikora nibura ibiro n'uburebure bwavamo ikindi giti gipima metero 30 z'uburebure na metero 30 z'umuzenguruko. Iki giti ubwacyo ni ishyamba. Iyi miterere yacyo niyo ituma bavuga ko ari cyo giti gihenze kurusha ibindi byose byo ku isi bigiteye ku butaka. Birumvikana kiramutse gitemwe agaciro kacyo kagabanuka. Igihe twavugaga ko igice kinini cy'ubuzima bwacu gishingiye ku biti, uyu munsi hakaba hari n'igice kinini cy'ubukungu nacyo gishingiye ku biti. Dore kimwe mu byo twavugaga. Mu isi nibura buri mwaka inganda zikora impapuro zikora toni miliyoni 420 z'impapuro n'ibikarito bikoreshwa buri munsi. Buri segonda rimwe mu isi habakozwe ibiro 13 by'impapuro. Urupapuro rukorwa mu giti. Mu bice bigize igiti harimo icyitwa fibre. Ni igice gipima milimetero ziri hagati y'imwe n'ibice 5 n'eshanu z'uburebure mu giti. Mu nganda zikora impapuro haba harimo imashini zishinzwe gushishura ingiga z'ibiti bakabikuraho ibihu byabyo. Hakaba n'izindi mashini zihita zoza bya biti, izindi zikabisya. Igiti baragisya kikavamo ibintu bimeze nk'umutsima, bakabivanga n'ibinyabutabire, ubundi bakabiteka. Uko kubiteka niko gutandukanya bya bindi byitwa fibre n'ibindi bice bigize igiti. Buri cyose kijya ukwacyo. Nyuma yaho barabiyungurura, bya bindi byitwa fibre bakabikuramo bakabishyira ukwabyo, ubundi bakabivanga n'amazi bikavamo ikimeze nk'igikoma. Icyo gikoma bagishyiramo ibinyabutabire bigiha amabara bashaka, bagashyiramo na za kole zituma gikomera, bikavamo ikimeze nk'umutsima bita umutsima w'impapuro nyine, pata papier. Uyu mutsima bawushyira mu zindi mashini zikawucanira zigamije kuwumisha, ariko zikabikora zinawukanda kugira ngo ugire umubyimba muto. Uwo mutsima uko bawucanira ukagenda wuma, ni nako ugenda ugira umubyimba muto, ariko ukanaba munini cyane mu birebana n'uburebure n'ubugari. Usohoka muri iyo mashini wabaye nk'ikizingo cy'igipapuro kinini cyane. Icyo kizingo bagishyira mu yindi mashini igisiga umuti utuma urwo rupapuro ruzashobora gufata umuti w'ikaramu cyangwa se umuti w'imashini yandika. Ubundi kigasohoka aho ngaho bagishyira mu zindi mashini zigikatamo impapuro, bakazitwoherereza tukagura. Nguko uko igiti kivamo urupapuro bandikaho ibyo bashaka, bakaba banarukuramo amafaranga. Ibiti bikunze kwifashishwa mu gukora impapuro ni inturusu. Gutera inturusu uyu munsi byiyongera ku muvuduko ugendana n'ubwiyongere bwo gukenera impapuro kuri iyi si. Mu myaka 50 ishize ingano y'impapuro abatuye isi bakenera yikubye 5. Ibi bisaba gutera inturusu nyinshi. Ntabwo nzi niba mwebwe mubizi, ariko mu ishyamba ry'inturusu ntabwo hakunze kumera ibindi bimera byinshi. Amababi yaza hanuka akagwa ku butaka, aba yifitemo ibinyabutabire by'uburozi ku bindi bimera byinshi. Ibihugu bya mbere ku isi bikora impapuro nyinshi ni Ubushinwa, Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubuyapani. Mu mwaka wa 2019 umuryango w'Abongereza utari uwa leta urengera urusobe rw'ibinyabuzima Zoological Society of London wakoze ubushakashatsi ugaragazamo ko 3/4 by'ibigo bikora ibikoresho bivuye mu biti bitagaragaza aho bikura ibyo biti, ndetse nta nubwo bagaragaza ingano y'ibiti batema ngo bakoremo ibyo bikoresho. 6% by'inganda zikora ibikoresho mu biti nizo zisubira inyuma zikajya kureba ingaruka ku bidukikije zatewe n'itemwa ry'ibyo biti bakozemo ibikoresho byabo. Ubwo tuvuze ku ngaruka ziterwa no kumaraho ibiti, reka tuvuge ku bantu bamwe bazwi muri iyi si bapfuye bagashiraho ntihasigare n'umwe kubera gutema amashyamba bakayamaraho. Nibyo muri iyi si hari ikirwa cyari gituyeho abantu babayeho neza nk'abandi bose nta kibazo bafite, ariko baza gutema amashyamba yose yari kuri icyo kirwa bayamaraho. Bituma ibindi bimera byari bibeshejweho n'ayo mashyamba nabyo bizima, ndetse n'inyamaswa zayabagamo zirazima zirashira, nabo barashira. Iki kirwa cyitwa Île de Pâques, ikirwa cya Pasika.
kiri mu nyanja ya Pacifique ku ruhande rwa Chili, gifite kilometero kari 170 z'ubuso. Umwanditsi wandika ku bumenyi bw'isi n'imibereho y'abantu mu mateka, Professeur Jared Diamond, mu 1995 ubwo yandikaga inkuru mu kinyamakuru Discovery ivuga kuri aba baturage bamazwe no gutema amashyamba, yaranditse ati: mu binyejana bike abaturage bo ku kirwa cya Pasika batemye amashyamba yose yari kuri icyo kirwa ashiraho burundu, bituma n'ibindi bimera kimwe n'inyamaswa zabaga kuri icyo kirwa nabyo bizima. Inzara irabica bagera aho batangira kuryana hagati yabo. Ese twaba twenda kubigana? Iyi ni imwe mu nkuru nke zigaragaza uburyo kwangirika kw'ibidukikije cyane cyane amashyamba bishobora gusenyana abantu n'ibyabo byose. Ni ukuvuga amashyamba akavaho, ibyo kurya bikabura, ubukungu bukadindira, idindira ry'ubukungu rikica imibanire, ugupfa kw'imibanire kukica politike n'umuco, maze igihugu cyangwa agace runaka kakarekeraho kubaho burundu. Nuza gushakisha muri Google Île de Pâques, baraza kukwereka amashusho y'ibibumbano by'abantu binini cyane, kimwe gipima metero 9 z'uburebure, kigapima nibura toni 100 z'uburemere. Ubwo abanyaburayi bavumburaga iki kirwa ahagana mu 1700, kimwe mu bibazo bibajije ni uburyo abantu babashije guconga amabuye bakubakamo ibibumbano bingana gutyo. Niba barashoboye kubyubaka se aho bishinze byo byahageze bite? Mu mwaka wa 400 ko nta mashini zabagaho zaterura toni 100, aba bantu bashinze ibi bibumbano bate? Iki kirwa bakise ikirwa cya Pasika kubera ko umunyaburayi wahageze bwa mbere yari umuholandi witwaga Jacob Roggeveen. Yageze kuri iki kirwa bwa mbere ku cyumweru cya Pasika mu 1722, niyo mpamvu bakise ikirwa cya Pasika. Ubwo yahageraga hari ahantu hatari igiti na kimwe. Dore ibyabaye kuri iki kirwa. Mu myaka 800 ishize nibwo abaturage bo muri Polynésie batangiye kujya gutura kuri iki kirwa kiri hagati mu nyanja ya Pacifique. Polynésie ni ibirwa biri muri Oceania. Aba ntabwo baje gutura kuri iki kirwa bonyine. Ni ikirwa cyanatuweho n'abaturage bitwaga aba Inca bo muri Amerika y'Amajyepfo. Mwibuke iki kirwa kiri muri Pacifique ku ruhande rwa Chili. Aba Inca baje kuhatura ari abagabo gusa, nta mugore n'umwe bazanye. Bari bazi ibintu byo guconga amabuye, ari nayo mpamvu bubatse bya bibumbano bya rutura. Aba baturage b'inkomoko zitandukanye bahuriye kuri iki kirwa baje kugirana ubwumvikane buke, bararwana baricana. Mwibuke aba Inca baje gutura kuri iki kirwa ari abagabo gusa. Bitekerezwa ko bashatse gutwara abagore b'Abanyapolynésie maze barabipfa baricana. Iki gihe iki kirwa cyari cyuzuyeho amashyamba y'inzitane ariko yiganjemo ibiti byera imbuto ziribwa. Uyu munsi kuri iki kirwa ibiti bike bihari ni ibyatewe mu kinyejana cya 20. Ubwo iki kirwa cyagerwagaho n'abanyaburayi nta giti na kimwe cyari gihari. Hari inyandiko nyinshi zakunze kwandika inkuru z'abari batuye kuri iki kirwa zivuga ko kugira ngo aba baturage bashobore gutwara bya bibumbano bipima toni 100 z'uburemere, ngo batemaga ingiga z'ibiti bakazisasa ku butaka, ubundi bakarambikaho bya bibumbano bakagenda babihirika kugeza babigejeje aho babishinga. Bakavuga ko ibingibi ari byo byamazeho amashyamba yari kuri iki kirwa kubera ko bakoze ibibumbano birenga 1000 byose bya rutura mu bunini. Inyandiko za vuba zirimo n'ikinyamakuru cyitwa Pour la Science zo zivuga ko nta giti na kimwe bigeze batema ngo bagikoreshe mu gutwara ibi bibumbano, ahubwo mu kuvana ibibumbano aho babikoreye babijyana aho babishinze bakoreshaga imigozi. Ikibumbano bakizirikaga umugozi ku ruhande rw'iburyo n'undi ku ruhande rw'ibumoso, noneho abantu bari kuri izo mpande zombi bakajya bakurura icyo kibumbano bakinyeganyeza, ariko basa n'abakerekeza imbere ku buryo kigenda kimuka nk'aho kirimo kugendesha amaguru. Birumvikana rero ko kwimura ibibumbano atari byo byatumye bamaraho amashyamba. Dore impamvu yatumye batema amashyamba yose yo ku kirwa kugeza ku giti cya nyuma. Iki kirwa ni hamwe mu hantu hari mu bwigunge bukabije kuri iyi si. Kuva kuri iki kirwa ujya ku butaka buri hafi bwo muri Amerika y'Amajyepfo ni ibirometero 3000. Ni ikirwa gifite ibirometero kari 170, bivuze ko umutungo kamere waho wari muke, n'ubutaka bwo guturaho no guhingaho bwari buke. Abaturage bariyongereye bagera ku rwego umutungo kamere wose basaruraga utashoboraga kongera kwiyegeranya. Bari bakeneye ibiti byo kubaka amazu, ibyo gukora ubwato, ibyo gucana n'ibindi. Kubera ko nta koranabuhanga ryabagaho,
hafi buri kintu cyose bakeneraga bagombaga kugikoresha ibiti. Uko babitemaga ari byinshi ni nako amashyamba yaburaga igihe cyo gushibuka, kubera ko babitemaga kenshi ku buryo nakashibukaga kose bahitaga bongera kugatema. Byageze aho amashyamba ashiraho burundu. Gushiraho kwayo ariko byanihutishijwe n'icyonnyi bari barizaniye kuri ubu butaka bwabo. Ubwo abanyapolinezi bazaga gutura ku kirwa cya Pasika, baje kuhatura bazanye icyororo cy'imbeba. Mu biribwa, imbeba ni isoko ya proteine ikomeye. Abanyapolinezi baraziryaga. Inyama y'imbeba niyo nyama baryaga yonyine, ku buryo baje gutura kuri iki kirwa bahazanye icyororo. Bazishyiraho ngaho mu bisambu kubera ko bari bazi uburyo zororoka. Imbeba iri mu nyamaswa zororoka ku muvuduko munini kuri iyi si. Imbeba y'ingore igera mu gihe cyo kubwegeka imaze ibyumweru binivutse. Ishobora kubwagura inshuro 6 mu mwaka, kandi uko ibwaguye ikabwagura utwana 12. Bivuze ko imbeba imwe y'ingore mu mwaka ishobora kubwagura abana 72. Aba bana 72 nabo babaye ari abana b'imbeba b'ingore, buri wese muri bo akabwagura 72 inshuro 6 ku mwaka. Byaba bivuze ko imbeba imwe y'ingore n'iy'ingabo bishobora kubwagura abana 1250 mu mwaka umwe. Abanyapolinezi bajya gutura ku kirwa cya Pasika rero bajyanye imbeba bazijugunya muri ibyo bisambu kugira ngo bajye bazihiga, maze ziragenda zirororoka koko, kubera ko nta nyamaswa n'imwe yindi yari kuri icyo kirwa yaryaga imbeba usibye abantu. Bitekerezwa ko abaturage ba mbere bajya gutura kuri iki kirwa bajyanye imbeba 8, ingore 4 n'ingabo 4, ariko nyuma y'imyaka 2 yonyine zari zimaze kuba imbeba zirenga 3,000,000 ku buso bwa kilometero kari 170. Igihe amashyamba yatangiraga gushira, izi mbeba ntabwo zatumaga hari agashibuka. Akatangiraga kumera, zaryaga imizi yako, maze icyitwa igiti kiragenda kirabura kuri iki kirwa. Ibyabaye hano nibyo bita ecocide, kurimbura urusobe rw'ibinyabuzima. Aha niho gushiraho ko abari batuye iki kirwa kwatangiriye. Aba bantu bari batuye ku kirwa. Kugira ngo abantu bateke bakoreshaga ibiti, kujya kuroba bakoreshaga ubwato bukoze mu biti, kubaka bakoreshaga ibiti, ndetse no kurya baryaga imbuto zeze ku biti. Bakimara kumaraho ibiti byose, inzara yatangiye kubica, maze havuka amakimbirane. Abaturage batangira gusubiranamo baricana. Ubwoko bw'ubutegetsi bari barashyizeho burasenyuka. Mu gihe cy'imyaka mike, abaturage bo kuri iki kirwa bavuye ku 15,000 hasigara 3,000, bagabanutsemo 5. Bamwe bishwe n'imbeho kubera ko batashoboraga kubona ibiti byo gucana ngo bote, abandi bagwaho ngaho kubera ko batashoboraga kubona ibiti ngo babaze ubwato bahunge bava kuri icyo kirwa. Mu 1722 ubwo abanyaburayi ba mbere bageraga kuri iki kirwa, basanze amoko y'ibimera abarirwa ku ntoki. Igihe amashyamba yashiragaho, imvura yaragabanutse. Niyo yagwaga yatwaraga ubutaka bwose ikaburunda mu nyanja. Ahatari amashyamba, inyamaswa z'igasozi nazo zashizeho kubera ko ntabwo zashoboraga kubona aho kuba. Abanyaburayi bakihagera, inyamaswa bahasanze zari imbeba n'inkoko gusa. Hari hanasigaye abaturage bake batageze no ku 1,000. Aba nabo ni ababashije guhindura imibereho, bavumbura uburyo bushya bwo guhinga, bakajya batwika ibyatsi, bagafata ivu bakarishyira ahantu hamwe, akaba ari ryo bateramo ibimera. Impirimbanyi zitumenyesha ko mu kumaraho amashyamba natwe ubwacu turimo kwisenya, zikunda gukoresha urugero rw'aba baturage bo ku kirwa cya Pasika, zikagaragaza ko ubwinshi bw'abaturage butuma amashyamba adashobora gukomeza kororoka. Igiti gitemwe ntigihabwa umwanya wo gushibuka, ukongeraho ko twebwe tunayarimbura ngo tubone aho gutura. Mu birebana n'imibereho, igihe abaturage bagabanutse kandi bashonje, barivumbagatanya, maze politike n'imitegekere nabyo bigasenyuka. Mu birebana n'umuco, abarokotse bagerageza guhindura imibereho kugira ngo bashobore kubaho muri ubwo buzima bugoye, maze bagahindura byose byarangaga umuco wabo. Muri iyi si bisa naho buri gifite ubuzima cyegamiye ku kindi gifite ubuzima. Iyo kimwe kivuyeho, n'ibindi birarindimuka. Umwuka, ubutaka, ibiti, inyamaswa, kimwe kivuye muri ibi, ibindi birahungabana. Ntabwo ari ubwa mbere mwumva ko ibiti bihumeka bigakurura amazi yo mu butaka bikayohereza mu kirere akagenda ameze nk'ibihu. Ibiti nibyo bigabanya umuvuduko n'ubukana bw'imvura itugeraho hano ku isi.
nibyo bizana ubuhehere dukeneye kugira ngo tubeho, nibyo bikurura umwuka usohorwa n'ibikorwa byacu hano ku isi. Bisa naho biri mu mabuye y'ifatizo aringaniza ihindagurika ry'ikirere hano ku isi. 3/4 by'urusobe rw'ibinyabuzima biri hano ku isi biba mu mashyamba ya kimeza. Ibi biti nibyo biduha imiti tuvura. Ishami rya Loni rishinzwe ubuzima mu isi rivuga ko uyu munsi hagati ya 60 na 80% by'Abanyafurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara bagikoresha ubuvuzi gakondo nk'uburyo bwo kuvura indwara zitandukanye zibafata. Ubuvuzi gakondo buvuza ibimera cyangwa se ibiti. Mu Bushinwa hagati ya 30 na 50% by'imiti yose abantu banywa cyangwa se barya iba ari imiti igizwe n'ibimera. Mu 2005 ubucuruzi bw'imiti gakondo mu Bushinwa bwinjije miliyari 14 z'amadolari y'Amerika. Mu 2007 Brazil yagurishije imiti gakondo ipima miliyoni 160 z'amadolari mu mwaka umwe. Mu 2007 mu isi yose imiti gakondo yagurishwaga yari ifite agaciro ka miliyari 60 z'amadolari y'Amerika. Ishami rya Loni rishinzwe ubuzima kandi rivuga ko uyu munsi 70% by'imiti y'ibinini n'indi badutera mu nshinge ikorwa hifashishijwe bimwe mu bikomoka ku bimera. Nyamara uko ibiti mu mashyamba bikomeza kuvaho ni nako ibindi bimera birimo n'iyo miti nabyo bikurikira ayo mashyamba. Kubaza ibikoresho dukenera buri munsi, kubaka, gushaka imiti, gucana, byose ni ibikorwa birimo gutuma ibiti byahoze mu isi bigabanuka. Gusa ku isi hari amamiliyoni y'abantu batema ibihumbi by'amahegitari y'ibiti bagamije gushaka uko baramuka. Mu isi hari abantu miliyari 2 babeshejweho n'amakara. Aba ni abayatekesha, abayatwika n'abayacuruza. Muri Haiti, kimwe mu bihugu bikennye cyane ku isi, amakara ari mu bintu by'ibanze bikenerwa na buri muturage. Haiti cyahoze ari igihugu ibirwa bya Karayibe byose byakwirata. Uyu munsi ntabwo Haiti ishobora kuba idafite inkunga z'amahanga. Ku misozi ya Haiti hasigaye 2% by'amashyamba yonyine. Ubutaka bwaho bwambitswe ubusa, none imvura iguye uko yaba nke kose irabutwara ikabujyana mu nyanja. Imisozi yaho urayireba ukabona yuzuyeho ibimeze nk'ibisebe kubera isuri. U Rwanda n'imisozi yarwo ibi biramutse birubayeho ingaruka zaba nyinshi cyane. Mu kwirinda ko byabaho mu 2009 u Rwanda rwihaye intego ko rugomba kuba rufite ubuso buteyeho amashyamba nibura bungana na 30% by'ubuso bw'igihugu bwose. Uyu munsi ubuso buriho amashyamba mu Rwanda bugeze kuri 34%. Igihugu cyarengeje gati intego cyari kihaye, ariko amashyamba aracyaterwa. Harasazurwa yashaje, harasubiranywa yangiritse, ndetse haraterwa ibiti bivangwa n'imyaka n'iby'imirimbo n'iby'imbuto n'ibigenewe kurinda inkengero z'imihanda, ibiyaga, imigezi n'inzuzi. Ubushakashatsi ku mibereho y'ingo bwa gatanu bwo mu 2016-2017 bwagaragaje ko abaturarwanda batekesha inkwi bagera kuri 79.9%, naho 17.4% bagatekesha amakara. Muri Kigali honyine hinjira imifuko y'amakara nibura 61,241 mu cyumweru kimwe. Iyi mifuko y'amakara iboneka ari uko hatemwe ibiti biri kuri hegitari zirenga gato 428. Ibi kandi ni ku makara atekeshwa n'Abanyakigali gusa. Hakurikijwe ingano y'amashyamba ari mu Rwanda, uyu munsi ni ayo mashyamba yose yakoreshwa mu gucana gusa ntabwo ashobora guhaza abaturarwanda. Tekereza noneho icyo abantu bakubakisha, icyo babazamo imbaho, uko igihugu cyabona umwuka mwiza wo guhumeka, imvura n'ibindi. Iyi niyo mpamvu muri gahunda y'igihugu yo kwihutisha iterambere harimo umuhigo wo kugabanya ikoreshwa ry'ibicanwa bikomoka ku biti bikazaba bigeze nibura kuri 42% mu 2024. Abantu barasabwa kuyoboka ibindi bicanwa nka gaze. Ibyinshi mu bikorwa bituma ibiti biri ku isi bigabanuka ni ibikorwa bigamije guteza imbere ubucuruzi no kuzamura ubukungu. Hari igihe kizagera gushaka amafaranga bigatera ikiza kizakuraho ibiri ku isi byose, cyangwa abantu bazahitamo kureka amafaranga barengera urusobe rw'ibinyabuzima.
niryo jwi rishobora kukumvisha ko imvura igiye kugwa cyangwa se irimo kugwa niyo waba ufunze amaso. Wumvise uyu mutontomo ntabwo ushobora gutekereza ko hari icyiza cyava ku kintu cyohereza iri jwi. Wagira ngo ni icyuma cya rutura cyangwa se inyamaswa y'inkazi. Izina inkuba ubwaryo mu kinyarwanda ryumvikana nk'izina ry'inyamaswa nk'intare, ingwe, imvubu. Nawe bakubwiye ko inkuba ari igisimba kimeze nk'isake? Abanyarwanda benshi batekerezaga ko ari igisimba kiba mu kirere gitontomye imvura irimo kugwa, rimwe na rimwe kikamanuka kigakubita abantu. Hari abantu babonaga umurabyo bagahita bafunga umunwa kubera ko bababwiye ko iyi nkuba ibonye amenyo yawe ihita igukubita. Hari abahuzaga inkuba n'amarozi bakavuga ko hari umuntu ushobora kugukubitisha inkuba ikamanuka ikakwanura ku manywa izuba riva. Inkuba itagira amazi. Abandi barayubahaga cyane ndetse bakayita umwami wo hejuru. Abaziririza cyane iyo imvura yabaga irimo kugwa ntabwo bashoboraga kwicara, bagumaga mu nzu bahagaze kugeza imvura ihise, bavuga ko nta wicara umwami ataricara. Batekerezaga ko igiti cyitwa umuduha gikurura inkuba. Nta washoboraga kunywa itabi mu mvura kubera ko itabi rihamagara inkuba. Amatungo yicwaga n'inkuba ntabwo bayaryaga badahamagaye abitwaga abagangahuzi ngo baze batera ayo matungo icyuhagiro ubundi abone kuribwa. N'igiti cyakubiswe n'inkuba nta wagicanaga batakigangahuye. Abanyarwanda banywaga umuti witwa isubyo, ubwo akaba yikingiye inkuba ntihazagire inkuba imutinyuka. Iyi bitaga inyamaswa cyangwa se ikinyabuzima kiba hejuru ariyo nkuba mu bihe bitandukanye yishe abantu mu Rwanda. Kuva mu kwezi kwa mbere k'uyu mwaka wa 2020 mu Rwanda hamaze gupfa abantu 53 bazize ibiza bifitanye isano n'imvura. Inkuba n'imyuzure nibyo byagize uruhare mu rupfu rwa benshi muri aba. Mu 2018 mu kwezi kwa gatatu inkuba yakubise abantu 16 bose bahita bapfa mu karere ka Nyaruguru. Kuva mu kwezi kwa mbere mu 2017 kugera mu kwa gatatu mu 2018 mu Rwanda inkuba yishe abantu 49 n'amatungo 45. Abantu 187 bo yarabakomerekeje. Mu 2016 inkuba yishe abantu 30 ikomeretsa 61 mu Rwanda. Ntabwo igihe cy'imvura kijya kirangira mu Rwanda inkuba itisha abantu. Iba yari inyamaswa yaba ari inkazi. Gusa ntabwo ariko bimeze. Ni ingufu kamere z'amashanyarazi. Ingufu z'amashanyarazi ziruka kurusha isasu. Zifite ubushyuhe bukubye inshuro 6 ubushyuhe bw'izuba uramutse uryegereye aho riherereye. Ingufu z'amashanyarazi zishobora kwica umuntu mu kanya kari munsi yako dukoresha duhumbya. Ingufu zishobora gukubita ahantu hariho hose kuri uyu mubumbe. Ingufu z'amashanyarazi zifite wati miliyaridi imwe. Ingufu z'amashanyarazi zishobora gucanira umwe mu mijyi minini kuri iyi si. Kubera iki inkuba yibasira cyane ahantu hamwe na hamwe kuri iyi si hakaba naho itaba. Ni ingufu z'amashanyarazi zica mu kanya gato cyane umuntu umwe mu 10 zihuye nawe hano ku isi. Ingufu z'amashanyarazi zica abantu benshi kurusha bicwa n'imiyaga ikomeye. Ibi biri mu bushakashatsi bwasohotse mu kinyamakuru Journal of Geophysical Research mu 2014. Ingufu z'amashanyarazi zibanzirizwa n'imirabyo ifite ubushyuhe bwa dogere Celsius 29,700. Ubu n'ubushyuhe bwashongesha urutare. Mu burengerazuba bw'u Rwanda inkuba zirahibasira, ariko ntabwo zihibasira ku rwego nk'urwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iki gihugu gifite ahantu henshi hakubitwa n'inkuba kenshi kandi gakubita ahantu hanini buri mwaka. Hari uduce muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo inkuba ikubitamo inshuro zirenga 200 ku kilometero kare kimwe kandi buri mwaka. Ahantu hambere ku isi inkuba ikubita cyane ni ahitwa Lagunas muri Venezuela. Hano umuntu harashobora kubona imirabyo 232 mu ntera y'ikilometero kare kimwe. Aha kabiri ni Kabare muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Hano ushobora kubona imirabyo 205 mu kilometero kare kimwe mu gihe cy'imvura. Mu hantu 10 hakubitwa n'inkuba kenshi ku isi, 5 muriho ni muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ubundi mu bihe bisanzwe by'imvura inkuba ikubita inshuro 2 mu munota. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hari aho ushobora kubona imirabyo 60 mu munota umwe, umurabyo buri segonda. Buri mwaka mu isi harabya ya mirabyo ikomeye ishobora no gutwika ibintu igera kuri miliyaridi 1 na miliyoni 200. Iyi ni imirabyo yateza ibibazo nyine. Izi nshuro uzigabanije n'iminota 525 na 600 igize umwaka, uhita ubona ko buri munota mu isi haba harabije imirabyo 228. Iyi ngiyi yikubye na 30 uhita ubona ko iki kiganiro kiza kurangira mu isi harabije imirabyo itari munsi y'6,849. Iyi ni imirabyo iza kugira ingaruka ku bantu n'ibintu hirya no hino ku isi,
muri iyi minota tugiye kumara muri iki kiganiro. Tubahaye ikaze. Mu mwaka wa 2015 mu kwezi kwa 9 ku itariki ya 3 mu Rwanda hapfuye abantu 13 bo mu turere dutandukanye tw'igihugu, bose bishwe n'inkuba y'abakubise. Iki gihe inkuba yari yakubise abantu 65 mu gihugu cyose. Iki gihe kandi akarere ka Karongi konyine kapfushije abantu 8. Imibare ya Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi igaragaza ko mu 2011 mu Rwanda hapfuye abantu 120 bishwe n'inkuba, hakomereka 280. Mu 2014 inkuba yishe abanyarwanda 45. Ibi birashimangira ko u Rwanda ruherereye ahantu inkuba zikubita cyane mu isi. Inkuba yica abantu ituye kenshi mu mvura. Mbere yuko twumva iturika tubanza kubona umuriro mu kirere, kenshi waka mu ishusho y'igiti cyangwa se umuzi w'igiti muremure, cyangwa se igisa n'isaduka ry'ikirere rikora imyase yaka rikaba mu kanya nk'ako guhumbya. Umurabyo tubona uba ufite umuvuduko w'ibirometero 25,000 mu isegonda. Ni umurongo w'umuriro ufite volte miliyaridi 1. Tubona usa n'usatuye ikirere ukatwereka urumuri rusandaye hirya no hino, twahumbya tugasanga rwagiye. Ubushyuhe buba muri uwo murongo w'urumuri buba burengeje dogere Celsius 25,000. Iyo ibingibi bikimara kuba cyangwa se iyo birimo kuba, twumva urusaku rumena amatwi, twese tugahita twumva cyangwa se tugatekereza ko inkuba ikubise. Byose biba mu gihe kiri munsi y'icyo dukoresha duhumbya, kandi bikaba inshuro miliyoni 8 buri munsi. Ni kimwe mu bikorwa isi ikora, bikaba inshuro nyinshi kandi bikabonwa n'abantu benshi. Gusa abashobora kumenya neza ibi bintu ibyo ari byo ni abafite ubushobozi bwo gukurikirana urugendo rw'umurabyo kuva aho uremerwa mu kirere kugeza urangiye, ni ukuvuga kugeza tuwubonye tugahita tuwubura. Twebwe kugira ngo tumenye iby'uru rugendo biradusaba kumva ubuhamya bw'umuntu warokotse inkuba. Mu kwezi kwa 5 mu mwaka w'2000 uwitwa Michael Atley yari arimo gukina golf aho yari atuye Cape Cod muri Massachusetts muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hejuru ye ikirere cyatangiye guhinduka, ibicu birijima nk'uko tubibona imvura igiye kugwa. Ako kanya umuriro upima ampere 30,000 wamanutse ku muvuduko w'ibirometero 90,000 mu isaha, uza werekeza neza kuri Michael Atley. Urusaku n'ibishashi by'umuriro nicyo gitekerezo cya nyuma yaherukiyeho nk'umuntu uzi ubwenge. Nafunguye amaso usanga ndi muri ambulance. Icyo gihe sinashoboraga no kuvuga. Bambwiye ko banjyanye mu kigo gitoza abantu kuvuga, bambwira ko bashize ukwezi nkubiswe n'inkuba. Ibi nabyo yabyibutse hashize iminsi 38 bibaye. Mu gihe kitageze kuri 1/2 cy'isegonda ubuzima bwe yari yamaze kubwibagirwa, ameze nk'utarigeze abaho. Yari amaze iyi minsi 38 yose nta kintu na kimwe azi ku byabaye. Kugira ngo twebwe tubashe kumenya ibyamubayeho watigeze amenya, biradusaba kwishyira mu mwanya we, maze tunyure mu nzira umurabyo unyuramo iyo winjiye mu mubiri w'umuntu, cyangwa se mu yandi magambo ibiba mu mubiri w'umuntu ukubiswe n'inkuba. Iyi nkuba igukubise cyangwa se iyo wisanze mu nzira y'amashanyarazi twita inkuba, umuriro w'amashanyarazi ukwinjiramo wihuta cyane, ugakwira mu mubiri wawe wose mu kanya nk'ako guhumbya, ugahagarika umutima wawe, umutima ukareka gutera. Amahirwe ashobora kubaho ni ukuba hari umuntu waba ari hafi yawe akagukorera ibyitwa massage cardiaque. Ni kumwe bagutsikamira ku gituza bakajya basa n'abakanda. Iyo bakugaruye mu buzima uhita wongera guhumeka, ariko umuvuduko umutima wawe utereraho uba wahindutse. Mu kanya kamwe utera wihuta, ubundi ugatera buhoro. Biba bikenewe cyane kwihutira kwa muganga. Dr Marianne Cooper ushinzwe ubushakashatsi ku ngaruka zo gukubitwa n'inkuba muri kaminuza ya Illinois muri Chicago avuga ko impamvu ya mbere itera urupfu rw'umuntu wakubiswe n'inkuba ari uguhagarara k'umutima. Iyi nkuba igukubise, umuriro w'amashanyarazi unyura mu nzira zose zishobora gutuma umuriro w'amashanyarazi utambuka mu mubiri wawe. Ahantu ugera bwa mbere ni mu cyo bita système neurovegetatif. Ni uruhurirane rw'ingingo cyangwa se ibice by'ubwonko bituma dukora bimwe mu bikorwa bitadusaba kubitekerezaho, nko guhumeka, guhumbya, gutera k'umutima. Kuba uyu muriro wihutira mu bice nk'ibi ngibi bidasaba ingufu mu kubikora, nibyo bituma umutima uhita uhagarara ako kanya, kubera ko gutera k'umutima wacu nta ngufu tubishyiramo, nta nubwo tubitekerezaho. Iki ni igice cya mbere cy'ibintu biba ku mubiri w'umuntu ukubiswe n'inkuba. Mu gice cya kabiri, amaraso n'inyama z'umubiri w'umuntu biba byuzuyemo aside n'ibindi binyabutabire byangombwa ku buzima bwacu biba byamaze guhinduka amashanyarazi. Byose byiteranije bihita biha umuriro w'amashanyarazi inzira unyuramo, bikabikora bisa nko kwirwanaho kugira ngo uwo muriro ubirekure. Bitewe n'uko inzira zose z'umubiri zerekeza ku mutima,
umuriro w'amashanyarazi wose wakwinjiye mu mubiri uhita ujya mu mutima, niyo mpamvu umutima uhita uhagarara byihuse. Iyo ubashije kurokoka ibi usanga umubiri wawe wuzuyeho ibikomere ahantu hatandukanye bishobora kuba byanangije imwe mu mitsi bikagutera kugagara bimwe mu bice, ibyo bita paralizi. Ibi bikubaho mu gihe runaka cyangwa se bikaba na burundu. Iyi niyo mpamvu hari abantu barokoka inkuba bikaba ngombwa ko bamara iminsi bakorerwa ibyo bita re-education cyangwa se gusa naho bigishwa bundi bushya ibintu bimwe na bimwe bari basanzwe bazi nko kugenda cyangwa se kuvuga. Iyi nkuba yagukubise wa muriro w'amashanyarazi ukaba waje ugahingukira ku mutwe. Igice cya mbere cyo ku mutwe ubanzamo ni amaso. Ibi bishobora kwangiza igice cyitwa retine, umuntu akaba yatakaza ubushobozi bwo kubona. Ku ruhu rwawe hazaho ibyitwa figure de Lichtenberg. Ni amabara aza ku ruhu rwawe akaba ameze nk'amashami y'ibiti bitewe n'ubushyuhe bwanyuze imbere mu mubiri wawe. Umuriro uba wagiye ugatwika udutsi duto cyane two mu ruhu rwawe tuzwi nka capillaire, bigatuma aho tunyura hose hishushanya ikintu kigaragara inyuma ku ruhu rwawe kimeze nk'igiti. Hashobora kuzaho igishushanyo kimeze nka cya kindi tubona umurabyo ushushanya, cya kindi ukora mu kirere iyo urabije. Ibi ni ibigaragara inyuma bishobora no gushira, ariko iyo wakubiswe n'inkuba igusigira ubumuga bw'imbere ku buryo hari ibikorwa uba utagishobora gukora. Ibi biterwa n'uko hari neurone cyangwa se tumwe mu tunyangingo tw'ubwonko tuba twarangijwe n'ubwinshi bw'amashanyarazi aba yagukubise, none imwe mu mikoranire yatwo igatakara. Izi ngaruka zibasira cyane bimwe mu bice by'ubwonko kurusha ibindi, nk'uko Dr. Keith Talbot, umuganga muri kaminuza ya Illinois muri Chicago, abyemeza. Ingaruka zikomeye zigaragara cyane mu gice cy'ubwonko cyitwa lobe temporal cy'ibumoso, aricyo gifasha umuntu gusobanukirwa ibyo amaze gusoma, ariko ntabwo tubona ingaruka mu gice cy'ubwonko gifasha umuntu gusobanukirwa ururimi ruvuga. Ibi bivuze ko umuntu wakubiswe n'inkuba aba afite ibyago byo kwibagirwa gusoma, cyangwa se wamubwira ikintu gisanzwe agatinda kucyumva. Niba umubwiye ngo mpereza iyo karamu akamara umwanya yibaza ikaramu icyo ari cyo. Impamvu nyamukuru ibitera ni uko ubusanzwe ubwonko buzima bukoresha amashanyarazi kamere avuka biturutse ku kwihuza k'utunyangingo two mu bwonko cyangwa se neurone ubusanzwe dukoresha ibimenyetso by'amashanyarazi, signaux électriques. Iyo umuriro w'amashanyarazi usanzwe uba mu mutwe wacu ugeze aho utunyangingo tw'ubwonko duhurira cyangwa se ibyo bita synapse, hahita havuka akanyangingo k'intumwa kitwa neurotransmetteur. Akangaka gakwirakwira mu bwonko kabifashijwemo n'utunyangingo dushinzwe kwakira amakuru cyangwa se recepteur, ariko tujyana amakuru mu bice byose by'ubwonko. Iyo wakubiswe n'inkuba rero iyi mikorere hari ubwo yangirika, hanyuma inzira zo mu bwonko bwawe zigahindagurika. Bisa n'uko wakohereza muri radiyo yawe umuriro urengeje ubushobozi bwayo. Benshi muri twe tuzi uko biba bimeze iyo umurabyo urabije mu mvura, ariko ntabwo tuzi uko bigenda mbere y'uko umurabyo urabya tukawubona, ndetse inkuba igakubita tukumva urusaku. Zimwe muri raporo z'abashakashatsi mu mikorere y'ikirere zigaragaza ko mu kirere ibi bikorwa byose bitangira uruhurirane rw'ubushyuhe n'umwuka ukonje bitanga ibicu bisanzwe tubona buri munsi. Byose bibera mu kirere kure. Ibicu tubona buri munsi iyo twubuye amaso byitwa cumulonimbus. Iyo ari ibicu byakozwe n'ukwihuza k'ubushyuhe n'umwuka ukonje, ibi bicu biratumbagira byagera kuri metero nibura 12,000 hejuru iriya mu kirere, bikagenda ku muvuduko w'ibirometero 90,000 ku isaha. Indege z'abashakashatsi zagiye zifata aya makuru zo zishobora gutumbagira zikagera ku butumburuke bwa metero 20,000 uvuye hano ku isi. Izo mutega zitwara abagenzi zo ntabwo zirenga kuri metero 10,000. Mu bicu byavutse mu kwihuza k'umwuka ukonje n'ubushyuhe niho haba henda kuvuka inkuba, ariko se binyuze mu zihe nzira? Abashakashatsi mu by'ikirere kuva mu myaka myinshi ishize batekereza ko ibi bicu bikora nka generateur cyangwa se imashini itanga amashanyarazi. Muri ibyo bicu havukamo udutonyanga duto tw'amazi tugenda dukonja cyane, hanyuma tugahinduka urubura. Benshi turabizi ko iyo amazi akonje cyane ahinduka urubura. Urwo rubura ruba ruri mu kirere rugenda ruhuhwa n'umuyaga rugatangira kumanuka mu birebana n'ubutumburuke. Muri uko kumanuka no kuzerera mu isanzure, utwo tubuye cyangwa se urwo rubura rugenda rukubitana hagati yarwo, maze uko rukubitana rugahererekanya ibimenyetso bitanga amashanyarazi. Bisobanuye ko utubuye tw'urubura twahoze ari amazi asanzwe iyo dusekuranye ku muvuduko w'ibirometero 90,000 ku isaha, buri kimwe muri byo gihita kisanga cyifitemo amashanyarazi cyahawe n'ikindi. Bavuga ko buri kimwe kiba gifite charge positive cyangwa se negative. Ibi ni byo bimenyetso bigaragaza ubwoko bw'amashanyarazi uzabona ku mabuye ya radio, kimwe kiriho guteranya ikindi kiriho gukuramo. Uzabona no kuri batterie ya telefone.
urubura rufite ikimenyetso cy'amashanyarazi cya negatifu cyangwa se cyakuramo rurahanuka rukagwa ku mpera ya bya bicu biremereye cyangwa se cumulonimbus, naho rufite ikimenyetso cya pozitifu rwo rukazamuka ku mpera yo hejuru y'ibicu. Ahangaha ibimenyetso by'amashanyarazi byiswe negatifu cyangwa se kuramo biba bitandukanye n'ibyiswe pozitifu mu birebana n'intera, bimwe biri hasi ibindi biri hejuru. Uko ibicu bigenda harimo n'umuyaga, bwa bwoko bubiri bw'urubura bufite ibimenyetso bitandukanye burasekurana bigatanga amashanyarazi y'ingufu nyinshi cyane, bakabyita inkuba. Impamvu inkuba yibasira ahantu hamwe na hamwe ariko hakagira ahandi itibasira biterwa n'imiterere y'aho hantu. Ahantu hashyuha cyane kandi hakaba imisozi miremire horohereza amoko y'imyuka itandukanye mu bushyuhe guhura, horohereza iremwa rya bya bicu biremereye bibyara inkuba. Iki nicyo kigira Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'uburengerazuba bw'u Rwanda kwibasirwa cyane n'inkuba. Ibi byose mvuze nibyo bita teori cyangwa se uburyo bigenda mu magambo, ariko uko bigenda mu bikorwa byo biratandukanye cyane. Mu buryo tumaze kuvuga, inkuba yiremamo harimo uruhare rukomeye rw'umwuka, ariko umwuka ntabwo ari inzira nziza y'umuriro w'amashanyarazi. Ntabwo umwuka wemerera amashanyarazi gutambuka mu buryo bworoshye. Ntabwo umwuka ari bon conducteur d'électricité, niko babyita mu bugenge. Kugira ngo amashanyarazi ashobore kunyura mu mwuka bisaba ko bimwe mu bigize umwuka binawurinda bishwanyuka kugira ngo umuriro w'amashanyarazi ushobore gutambuka. Ibi bisaba amamiliyoni yewe n'amamiliyaridi ya za volte z'amashanyarazi. Abahanga mu by'ikirere birirwa bakijagajaga kugira ngo babone inzira ibingibi binyuramo, ariko ntabwo bigeze bayibona. Mu nkuru zivugwa ku nkuba buri gihe hari ikintu kiburamo. Icyo tuzi ni uko inkuba ari ingufu z'amashanyarazi abantu bashobora no gucana mu ngo zabo. Professeur Joe Doyer yigisha muri kaminuza ya Floride. Uyu ni usobanura uburyo imikorere y'inkuba yakwifashishwa ikaduha amashanyarazi. J'enlève mes chaussures. Ndamutse nkuyemo inkweto zanjye maze ngakuba ibirenge kuri tapi, ubushyuhe buza munsi y'ibirenge buhita butandukanya ibimenyetso by'amashanyarazi. Ibimenyetso bya negatifu bikajya mu ruhande rumwe, ibya pozitifu bikajya mu rundi. Iyo bimaze kwitandukanya biba bikeneye kwihuza. Ariyo mpamvu uramutse ukoze kuri puwanye y'urugi ukabikora unakuba cyane ibirenge byawe kuri tapi, bitanga ibishashi by'umuriro. Dutekereza ko ibyo ari byo biba mu bicu iyo inkuba igiye gukubita. Qui doit se passer à l'intérieur d'un nuage d'orage quand la foudre surgit. Bisaba volt 25,000 kugira ngo wohereze umuriro w'amashanyarazi ahantu runaka mu ntera nto cyane, nyamara imirabyo ishobora kugaragara iturutse mu birometero 180 mu kirere. Kohereza umuriro uvuye mu ntera ingana itya ukanyura mu mwuka, umwuka usanzwe ari imbogamizi mu kureka umuriro w'amashanyarazi ngo utambuke, bisaba amavolt abarirwa mu mamiliyoni. Impamvu abahanga batazi byinshi ku nzira zinyurwamo ngo habeho inkuba ni uko ayangaya ari amashanyarazi menshi cyane utapfa kwegera ngo ukore ubushakashatsi. Izi ngufu cyangwa se ubu bwinshi bw'amashanyarazi yitwa inkuba nibwo butuma tubona umurabyo. Muribuka, umwuka ntabwo ari inzira nziza y'umuriro w'amashanyarazi, nyamara niwe ufasha umuriro w'amashanyarazi witwa inkuba kugera ku isi ugasenya icyo uhuye nawo cyose. Birasa n'ibivuguruzanya, ariko bisobanurwa bite? Joe Doyer usobanukiwe cyane iby'inkuba wavuga ko kugira ngo habeho inkuba bigirwamo uruhare n'ibice by'inyenyeri zapfuye. Kera cyane, kure cyane mu isanzure rya kure, hari inyenyeri zagiye zishwanyuka. Utuvungukira twazo tutagaragara ariko twuzuyemo amashanyarazi twagiye dukwira isanzure. Utu tuvungukira bazi iby'ubumenyi bw'isi batwita rayon cosmique, twiruka cyane ku muvuduko nk'uw'urumuri tukarenga amamiliyoni y'ibirometero twerekeza hano ku isi. Buri segonda amamiliyoni y'utu tuvungukira yisekura hano ku isi. Ntabwo tugaragara, ariko iyo turimo kugenda mu isanzure tuba dufite ubushobozi bwo gushwanyaguza bya bice bigize umwuka bibuza gutanga inzira ku mashanyarazi. Ibi babyita gusenya structure moléculaire de l'air. Iyo utwo tuvungukira tw'inyenyeri dushwanyaguje umwuka bihita bibyara ubwoko bw'imirasire bita rayon X. Iyi ngiyi ni imirasire igizwe n'uduce tw'ibigize atome, nazo zikaba ikinyabutabire kigize buri kintu kibaho. Ni uduce twitwa electron twinshi kandi tukagira ubushobozi bwo gusenya ikitwerekejeho cyose. Izi rayon X rero bikekwa ko zigendana n'umurabyo w'inkuba zikawufasha gufungura inzira kugira ngo umurabyo ukorerwa ku birometero 12,000 uvuye hano ku isi unyure muri iyo nzira yose tugereho, kandi mu kirere hari imbogamizi z'umwuka. Iyo rayon cosmique cyangwa se akavungukira k'inyenyeri gahuye n'ibicu biremereye byo bita cumulonimbus bihita biteza ukwivumbagatanya kw'ibicu mu kirere. Ibi bihita bitanga umurabyo w'akanya gato cyane ku buryo bigoye kuwupima.
uyu murabyo uhita uza wiruka cyane werekeza hano ku butaka. Uyu muvuduko n'ingufu bisekura bya bice bigize umwuka cyangwa se molecule de l'air bigacikamo ibice. Ibi ikibivamo ni uko mu by'ijana bike by'isegonda umwuka uhita uhinduka inzira cyangwa se umuhanda w'umuriro w'amashanyarazi ugafungura inzira yerekeza hano ku isi, ubundi inkuba igakubita. Ibi bikorwa byose kugira ngo bibeho birangire bifata 50 bya miliyoni by'isegonda. Umurabyo iyo uri mu nzira urimo kumanuka uva mu kirere uza hano ku isi, umanuka ukurura ibimenyetso by'amashanyarazi byose biri hano ku butaka. Inshuro nyinshi ingufu z'uyu murabyo n'ibimenyetso by'amashanyarazi ari guturuka hano ku butaka ntabwo bihura, ariko iyo bihuye amamiliyoni y'amavolte y'amashanyarazi aturutse ku butaka n'aturutse mu kirere bisekuranira hagati y'ibicu n'ubutaka. Iki gihe inkuba n'umurabyo ubona bisa naho bibereye imbere yawe, imbere y'amaso yawe neza. Inkuba muri iki gihe ibikubise izamuka, mu gihe kenshi dutekereza ko inkuba ikubita imanuka. Uku guhura kw'izi ngufu bishobora kubera ahantu henshi icyarimwe, ariyo mpamvu uzumva urusaku rwomongana inshuro zirenze imwe, ariko bikaba mu kanya gato. Ibi byose biba inshuro zitari munsi ya miliyoni 8 buri munsi, bikaba inshuro 100 buri segonda ahantu hatandukanye ku isi. Ukurikije teori cyangwa se ibitekerezo bya Professeur Doyer, hari isano hagati y'umurabyo tubona mu mvura n'ibice by'inyenyeri zigeze gupfira mu isanzure mu myaka miliyoni ishize. Mu kumenya ibiba mbere y'uko inkuba ikubita, ababifitiye ubushobozi baba bafite amantene n'amaradiyo abafasha kumva ingano y'imirabyo iri mu kirere mu gihe runaka. Ubu buryo bugomba kuba ari nabwo abashinzwe iteganyagihe bakoresha iyo batubwira ngo haraza kugwa imvura irimo inkuba nyinshi. Bagomba kuba bafite amaradiyo afite ubushobozi bwo kumva inkuba n'umurabyo uwo ari wo wose ubaye mu isi. Iyi mpamvu ifitanye isano ya hafi no gusamira cyangwa se gukorora wumva muri radiyo yawe iyo umurabyo urabije. Ni ugukorora guturuka ku munara inyakiramajwi yawe irimo gukoresha mu gukurura amajwi arimo kuvugirwaho iyo radiyo urimo kumva ikorera. Twakurikiye iremwa ry'umurabyo n'inkuba mu kirere, inzira binyuramo ngo bigere hasi ndetse n'ingaruka bigira ku icyo bihitanye, ariko ntabwo twavuze ku mumaro w'inkuba. Birashoboka ko hatabayeho inkuba ubuzima bwacu butaba bumeze uko bumeze uku nguku. Hejuru mu kirere mu birometero bigera kuri 400 hejuru yacu hari igice cyitwa Ceinture de Van Allen. Aka ni agace kari mu kirere kameze nk'umukandara cyangwa se uruzitiro. Aha ni ahantu ntarengwa huzuye imirasire y'ubumara ityaye cyane ituruka ku muyaga uhuhwa n'izuba. Uhageze yagushwanyaguza cyane. Iyi ngiyi ni imwe mu ngingo zinashingirwaho n'abavuga ko nta muntu wigeze ugera ku kwezi kubera ko nta kintu na kimwe cyarenga aho hantu. Ni agace kameze nk'uruzitiro, kakaba imbogamizi ikomeye cyane ku bantu bagenda mu isanzure no ku byogajuru byabo bitewe n'imirasire ikazihari. C'est une zone très dangereuse. Ni agace kabi cyane kuzuyemo ibyago kuko imirasire yaho igenda yiruka cyane ku buryo uhageze yakwihutira kukwinjira mu mubiri ndetse yaninjira mu cyogajuru yahagirika cyangiza ntikizongere kugenda mu isanzure. Et à la fin, nous laisser avec des satellites qui ne fonctionneront plus dans l'espace. Uru rugendo twavugaga rw'inkuba rero, aya mashanyarazi twita inkuba aturuka mu kirere mu bihe bitandukanye ashwanyaguza imirasire iri muri Ceinture de Van Allen akaharema inzira. Niyo mpamvu ibyogajuru byacu bishobora gutambuka, kubera ko inkuba nishwanyaguza imirasire yose y'uburozi ishobora gutangira ibyogajuru. Bivuze ko inkuba itabayeho ibyogajuru bitabaho. Kureba televiziyo zikoresha ibyogajuru ntibyabaho, ndetse n'itumanaho ryacu ntiryaba rimeze uko rimeze uyu munsi. Abashakashatsi kuri iyi ngingo bo banamaze kwemeza neza ko hatari inkuba ubuzima tubamo bwahinduka kandi bugahinduka bujya habi. Jim Green ni umushakashatsi mu birebana n'isanzure. Si demain il n'y avait plus de foudre, ejo turamutse tubuze inkuba uburyo bwacu bw'imibereho bwahinduka cyane. Inkuba ni kimwe mu bintu by'ingenzi bigira uruhare mu buzima bwa hano ku isi. la foudre. Nyamara kuva mu mamiliyoni y'imyaka inkuba yatuye mu mitwe yacu nk'ikintu kibi bitewe n'uko ibikorwa byayo tubona nta cyiza kibirimo. Ikidufitiye akamaro kenshi muri ibi ni ukwirinda ingaruka zayo kuri twe no ku byacu, ari nayo mpamvu abasobanukiwe neza iby'ikirere n'uburyo inkuba ikubita bashyizeho amategeko ya ngombwa yo gukurikiza mu bihe by'imvura. Bavuga ko ijwi rigenda ku muvuduko muke ugereranije n'urumuri. Ijwi rigenda ibirometero 1234 ku isaha mu gihe urumuri rugenda ibirometero 1300 mu isegonda rimwe. Iyi niyo mpamvu mu gihe cy'imvura tubona umurabyo mbere yo kumva urusaku, nyamara biba byabereye rimwe.
bihagurukira rimwe, ariko kubera ko urumuri rwihuta cyane rutugeraho mbere, ijwi rikaza nyuma. Basaba ko igihe cyose uzajya ubona umurabyo hanyuma ukumva ijwi ry'inkuba mu gihe kitarenze amasegonda 10 umaze kubona umurabyo. Ibyiza wahita ushaka aho ujya mu nzu, kubera ko imvura iba irimo inkuba nyinshi cyane, kandi iturika ry'inkuba riba ririmo kubera mu kirere cyo hafi yacu. Ni ukuvuga ko iyo umurabyo n'inkuba bishoreranye mu bihe byegeranye cyane, ubwo inkuba ziba ari nyinshi muri iyo mvura. Mu nzu aho kwihisha inkuba hagomba kuba kure y'amadirishya. Mu gihe imvura irimo kugwa, ibyiza ni ukwirinda ahantu harangaye nko mu kibuga bakiniramo umupira w'amaguru. Ibyiza kandi ni ukwirinda kujya ku bisenge by'amazu cyangwa se kujya hanze y'inzu igihe uri mu igorofa, cyangwa se ukaba wajya hafi y'ibyuma birebire nka bya bindi bateruza ibintu barimo kubaka. Ibyiza kandi ni ukwirinda kujya hafi y'ibidendezi by'amazi cyangwa se za pisine zo hanze mu gihe imvura irimo kugwa. Mu gihe cy'imvura nyinshi, iyo twumvise inkuba n'imirabyo myinshi, kenshi turikanga, hakaba nk'umuntu ushobora gusimbuka cyangwa se akaryama hasi. Kwitabara cyangwa se kwihisha imirabyo ishobora kugira ingaruka mu gihe cy'imvura. Igihe uri ahantu harangaye, ibyiza ni ukwicara usutamye wegeranije amaguru, maze amaboko yawe ukayashyira ku mutwe usa n'uwitwikiriye, usa n'upfutse amatwi cyangwa se ushaka guhisha umutwe wawe, kandi umutwe ukawumanura ukawugeza kure hashoboka. Babuza abantu kuryama hasi ngo barambarare. Igihe uri mu ishyamba ntuzigere ujya munsi y'igiti kitegeranye n'ibindi, ahubwo ibyiza wareba akazinga k'ibiti bigufi kandi biri ahantu higiye hepfo hajya kuba nko mu gikombe, akaba ariho wugama. Gusa kugama munsi y'igiti ntabwo bikwiye kuba amahitamo ya mbere. Igihe uri mu bice bikunda kwibasirwa n'inkuba nko mu burengerazuba bw'u Rwanda, ibyiza ni ugucomora ibintu byose bicometse ku muriro w'amashanyarazi mu gihe cyose imvura irimo kugwa. Ni naho dusoreje ikiganiro Roziko cyo kuri uyu munsi. Ikiganiro tubashimira kuba mukurikira. Nitwa Ismael Mwanafunzi, ndabashimiye. Uyu munsi uramutse ukoze urutonde rw'ibibazo bikomeye byugarije iyi si, ushobora kutagera kuri nimero ya 3 utaragera ku ndwara z'ibyorezo, zaba izandura cyangwa izitandura. Izandura kandi ziterwa n'udukoko nizo ndwara zihangayikishije abantu kuva babaho kugeza mu gihe kizaza: ubushita, ibicurane, Ebola. Zose zisa n'indwara zituruka ahantu utamenya, zigahindisha isi yose umushyitsi. Mu mwaka wa 2018 abantu miliyoni 70 bari baramaze kwandura sida kuva yavumburwa. Muri bo miliyoni 40 yarabahitanye. Nitwa Ismael Mwanafunzi. Abantu bavutse nyuma y'umwaka wa 1980 ntabwo bigeze baba mu isi itarimo sida. Iyi ndwara idakingirwa ntivurwe yageze mu bantu ite, ivuye he? Iki ni icyorezo giterwa n'agakoko bise le virus de l'immunodéficience humaine. Deficience ni ururimi rw'igifaransa, mu kinyarwanda bisobanura kugabanuka cyangwa se kubura kw'ikintu runaka. Immunodéficience humvikanamo immunité. Immunité ni ubudahangarwa. Agakoko ka immunodéficience ku bantu rero ni agakoko gakuraho cyangwa se kagabanya ubudahangarwa bw'umubiri w'umuntu. Le virus de l'immunodéficience humaine, VIH. Aka gakoko kavuye he? Umuntu wa mbere kafashe yagakuye he? Ni gute kagiye gakwirakwira mu bantu kugeza gakwiriye isi yose? Abantu miliyoni 70 bakakandura, miliyoni 40 kakabica, abandi miliyoni 30 uyu munsi bakaba bakigafite. Iki cyorezo ko cyagaragaye bwa mbere mu 1981, agakoko kagitera kavutse ryari mu by'ukuri? Kavukiye he? Iki kiganiro cyitwa Waruziko. Tubahaye ikaze. Abantu bose bafite agakoko gatera sida bari ku isi ndetse n'abapfuye bazize icyo cyorezo bose hamwe uko ari miliyoni 70 bigeze guhuza amaraso cyangwa se utunyangingo tw'umubiri. Bose bagize aho bahurira, nta bundi buryo byanyuzemo butari uko umwe yaragiye yanduza undi, undi akanduza undi, gutyo gutyo kugeza agakoko gakwiriye isi yose. Uko niko indwara z'ibyorezo zandura zikwira hose. Abayirwaye bose baba bafitanye ihuriro. Ariko ninde warwaye iyi ndwara bwa mbere? Mu mwaka wa 2018 abantu miliyoni 1,700,000 ku isi yose binjiwemo n'agakoko gatera sida. Aba ni abashya batari bafite aka gakoko mu 2017.
mu mwaka ushize abantu bose hamwe bari bafite agakoko gatera sida bari 1,37,900. ku munsi nk'uyu turiho ariko mu cyumweru gitaha abana b'abakobwa b'abangavu n'abagore bose hamwe bagera ku 600 ku isi yose bazaba banduye agakoko gatera sida. ni imibare y'ishami rya Loni rishinzwe kurwanya sida. mu mwaka wa 2011 69% by'abantu bari bafite agakoko gatera sida ku isi yose bari abanyafurika bo muri aka gace dutuyemo, Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara. mu 2011 70% by'abantu bose bishwe na sida bari abanyafurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara. dore uko ibi byose byatangiye. mu 1981 mu gice cy'uburengerazuba bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika hadutse indwara nshya itarizwi. abantu ba mbere bafashwe n'iyi ndwara bari abagabo baryamana n'abandi bagabo. ku itariki ya 24 y'ukwezi kwa kane mu 1981 nibwo umuntu wa mbere yasanganywe iyi ndwara itarizwi icyo gihe. yitwaga Ken Horn. yari umuturage wo mu mujyi wa San Francisco muri California. iki gihe iyi ndwara bayitaga kanseri y'abantu baryamana n'abo bafite ibitsina bimwe, bayitaga GRID, Gay Related Immune Deficiency. ikigo cy'abanyamerika gishinzwe gucunga no gukurikirana ibyorezo nacyo cyemeje aya makuru y'uko iyi yari kanseri ifata abaryamana n'abo bafite ibitsina bimwe. iki gihe GRID yari izina buri wese yumvaga agasesura umeza. byari nk'uko bigenda uyu munsi y'abantu bumvise Ebola. ubushakashatsi bwahise bukorwa biza kwemezwa ko iyi ndwara iterwa n'agakoko. igitekerezo cy'uko yari kanseri y'abaryamana n'abo bafite ibitsina bimwe cyatangiye gucika intege bimaze kugaragara ko iyi ndwara yageze no mu bakora akazi ko kwicuruza ndetse n'abakoreshaga ibiyobyabwenge bakoresheje inshinge bitera. abantu bamwe bahise batangira gutekereza ko iyi ngiyi ari indwara ishobora gufata uwo ari we wese. abahanga mu by'ubuzima bari bamaze kumenya ko ari indwara iterwa n'agakoko kinjira mu mubiri w'umuntu kagaca intege utunyangingo twose dushinzwe kurinda abantu indwara, maze indwara yose ifasha umubiri winjiwemo n'ako gakoko ikawuzahaza kugeza apfuye. iki gihe nta handi iyi ndwara yari yaragaragaye usibye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika gusa. bidatinze umuntu wa mbere ufite iyo ndwara yahise agaragara no mu Burayi, mu Bubiligi. mu 1982 mu Bubiligi ahitwa Anvers, umuganga witwa Peter Karel Piot niwe wapimye umurwayi amusangamo indwara nyinshi. arebye ubudahangarwa bw'umubiri we asanga bisa naho ntabwo asigaranye. yasanze abasirikare b'umubiri we ntacyo bakimumariye, bisa naho barangaye neza ku buryo buri karwara kamuzahaza. muri make uyu murwayi yamusanganye ibimenyetso bimeze neza nk'ibyo yasomaga mu binyamakuru by'uko muri Amerika hadutse indwara ifata gutyo. mu kigo cy'ubuvuzi n'ubushakashatsi cya Anvers twatangiye kuhabona abarwayi benshi bafite iyo ndwara, ariko bose babaga ari Abanyafurika. abenshi mu bo twasanganaga ibyo bimenyetso babaga ari Abanyafurika batuye i Burayi kurusha Abanyaburayi kavukire. aba bose bagiye bapfa bazize uruhurirane rw'indwara zahawe icyuho no gucika intege ku mubiri. ntabwo byumvikana neza. yari indwara yagaragaye mu Burayi ariko irwawe n'Abanyafurika babaho ngaho mu Burayi. nk'aho ibi ngibi bidahagije, abenshi mu Banyafurika babaga i Burayi bari bafite iyo ndwara baturukaga i Kinshasa, umurwa mukuru w'icyari Zaire icyo gihe. Peter Piot, wa muganga wo mu Bubiligi, yahise afata icyemezo cyo kujya muri Zaire ngo arebe niba icyo cyorezo gihari. kikaba cyarazanywe n'umwe mu bazayirwa wacyuriranye indege akakijyana mu Bubiligi. yateze indege imujyana i Kinshasa. akinjira mu bitaro bya Mama Yemo i Kinshasa yahise abona ko ibitaro byuzuye abantu bafite indwara ya sida. abagore nibo bari benshi kurusha abagabo. hari mu 1983. mu minsi mike yamaze ubwe yipimiye abantu barenga 10 bafite agakoko gatera sida. ikimenyetso cyagaragazaga ko muri Zaire y'icyo gihe iki cyorezo cyari cyarahageze kera mbere yuko kigaragara bwa mbere muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. gusa ntabwo yari afite ubushobozi bwo kumenya igihe cyahaziye. icyo yari azi neza ni uko hazaza mu birebana n'ubuzima bw'abantu hatari hameze neza. naratuje ninjiza umwuka uhagije mu bihaha, ndangije ndavuga nti iki ni icyorezo gifata abantu bose hatitawe ku buryo bahuzamo ibitsina. nahise menya ko mu birebana n'ubuzima ejo hazaza atari heza. Nous avons un très gros problème. ibinyamakuru byandika inkuru z'ubuzima byo byakomezaga kwandika ko ari indwara y'abaryamana n'abo bafite ibitsina bimwe. abandi bakavuga ko ari indwara yavuye mu nkingo zanduye abantu batewe. umubare w'abazira iyi ndwara wo ntabwo warekeragaho kuzamuka. ibi birumvikana cyane kubera ko abantu bose banduye sida kuri iyi si bafite aho bagiye bahurira. amaraso yabo yagize aho ahurira uko byagenda kose. tekereza amateka y'umugabane wa Afurika.
abaye ariyo yaciye inzira yo kuvuka no gukwirakwira kw'icyorezo cya sida ku isi. Tekereza agakoko ka sida kabaye karavutse kera cyane kurusha uko tubitekereza. Tekereza gukoronizwa k'umugabane wa Afurika bibaye ari byo soko yo gukwirakwira kw'agakoko gatera sida mu isi. Hari umuganga w'umubirigi witwa Dirk Tervuren yatekerezaga ko ibingibi navugaga byose ari byo. Yatekerezaga ko kuba sida yaragaragaye bwa mbere mu 1981 mu Bubirigi, ikahagaragara mu 1982 ikagaragara mu banyekongo. Dr Peter yajya Kinshasa akasanga abantu benshi bafite aka gakoko ndetse n'abarwayi benshi bafite sida. Yahise atekereza ko aka gakoko gafite inkomoko mu isano iri hagati ya Kongo n'Ububirigi. Cyane cyane yatekerezaga ko gafite inkomoko muri Kongo. Mwibuke Kongo n'Ububirigi bafitanye amateka. Yahise atekereza ko niba aka gakoko karabonetse mu 1981 ubwo muri Zaire kahageze mbere yaho. Mu myaka irenga 80 mbere y'uko aka gakoko gatera sida kavumburwa, Kongo yari koronijwe n'Ububirigi. Ibi byose byari inzira ishobora kugaragaza inkomoko y'aka gakoko. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'Ububirigi ni ibihugu bibiri bihujwe n'inkuru y'akababaro. Iyi nkuru y'akababaro ni ibitsa urufunguzo rw'ivuka n'ikwirakwira ry'icyorezo cya sida mu isi yose. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ifite kilometero kare miliyoni 2,345. Uyu mubare iyo ugabanije 92 ubona ubuso bw'u Rwanda, bivuze ko Kongo ari za Rwanda 92 zegeranye. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ingana n'uburayi bw'uburengerazuba. Mu mpera z'umwaka w'1884 ibihugu by'ibihangange by'uburayi byigabanije umugabane wa Afurika mu nama yiswe ya Berlin. Umwami w'Ububirigi Leopold wa kabiri iki gihe yahawe Kongo apana nk'Ububirigi, ahubwo cyari igihugu cye ku giti cye nka Leopold ngo agikoreshe icyo ashaka. Iki gihe Leopold wa kabiri yisanze afite ubutaka bukubye igihugu cy'inshuro 70 mu bunini. Iki gihugu cye yahise acyita Etat indépendant du Congo, leta yigenga ya Kongo. Abamisiyoneri b'Ababirigi bahise baza muri iki gihugu cy'umwami wabo, baza kwakwirakwiza ubutumwa bwiza bwa Gikristo. Haje n'abandi Babirigi baje koroshya ubuhahirane. Aba babanje kwica inzovu nyinshi bazikuraho amahembe bajyana i Burayi, batema amashyamba yari yuzuyemo ibiti by'agaciro. Intego y'ingenzi y'umwami w'Ububirigi muri Kongo nibyo bari barise mission civilisatrice, kwigisha imibereho igezweho abirabura bo muri Kongo b'inkandagira bitabo. Hari hagamijwe kubigisha Imana iba ahantu hitwa mu ijuru, bakigishwa gusoma no kwandika, bakigishwa ko igihugu gifite uko kibaho n'uko kiyoborwa, bakigishwa ko hari ibintu biribwa n'ibitaribwa. Gusa icyakozwe cyane kurusha ibi byose ni ugusarura umutungo kamere wari wuzuye iki gihugu ukajyanwa i Burayi. Hubatswe umuhanda wa gari ya moshi wo gutwara ubwo butunzi bwose kugera ku nyanja ya Atlantique. Uyu muhanda nawo kubaka byatwaye ubuzima bw'abanyekongo babarirwa mu bihumbi. Ikinyejana cya 19 cyarangiye ubuzima bw'abanyekongo buri mu mwijima. Uzamenya nusoma igitabo cy'umwongereza witwa Joseph Conrad uze kugishakisha cyitwa Heart of Darkness. Yari leta ya Kongo yigenga ariko yubakiye ku bucakara. Shikote yari inkoni imeze nk'ikinyafu ariko ikabikozwe mu ruhu rw'imvubu nkuru cyangwa se inkura. Iyi niyo yakubitwaga abanyekongo bagerageje kubaza ibibazo ku mirimo y'agahato bakoreshwaga. Muri iki gihe ni nabwo hakozwe ibikorwa mwasomye mu bitabo by'amateka, aho bamwe mu banyekongo bacibwaga ibiganza kubera ko bakoze amakosa runaka. Ibi bikorwa by'iyicarubozo byagiye bimenyekana biza kugera mu Burayi, bituma abaturage batangira kubinegura. Maze umwami Leopold wa kabiri yisanga nta mahitamo afite usibye guha Kongo leta y'Ububirigi hari mu 1908. Nubwo ibikorwa byabayeho hagati ya Kongo na leta y'Ububirigi, uyu munsi Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'Ububirigi biracyitana ibihugu by'inshuti. Kugeza mu 1967 mu murwa mukuru Kinshasa hari ikibumbano cy'umwami Leopold wa kabiri cyaje gukurwaho ubwo mu 1967 President Mobutu yatangiraga ibikorwa byo gukura muri Kongo ibintu byose bifitanye isano n'ubukoloni. Muri ibi bikorwa ni nabwo Kongo yahindutse Zaire. Uyu munsi iki kibumbano kibitse mu nzu ndangamurage z'ibikorwa by'abakoloni i Kinshasa. Kuva Kongo yabona ubwigenge ntabwo ari igihe kinini yagize umutuzo usesuye. Mu murwa mukuru Kinshasa uherereye ku nkengero z'uruzi rwa Kongo, abantu ba mbere bafite agakoko gatera sida bahagaragaye mu myaka y'1960. Hakibura imyaka 20 umuntu wa mbere urwaye iyi ndwara agaragara muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Amateka yiganjemo intambara muri iki gihugu yaba ariyo yafashije iki cyorezo kubona inzira kikagera mu murwa mukuru
cyangwa muri uyu murwa mukuru ni naho gikomoka. Kuva mu myaka y'1940 muri Kongo y'icyo gihe habaga ibitaro by'Ababiligi, hagatangwa serivisi z'ubuvuzi. Icyo gihe iyo umuntu yapfaga aguye mu bitaro akazira indwara itamenyekanye, abaganga b'abazungu bafataga tumwe mu tunyangingo tw'umubiri we bakatubika mu byitwa parafine. Parafine ni bimwe mu bisigazwa bya peteroli biba bimeze nka plastike bikorwamo za buji cyangwa se bigakoreshwa mu gufunika impapuro ngo zitinjiramo amazi. Aba baganga rero bafataga tumwe mu tunyangingo tw'umuntu wapfuye bakatubika muri za parafine kugira ngo mu myaka myinshi izakurikiraho utwo tunyangingo tuzakorweho ubushakashatsi. Utunyangingo tubitswe muri parafine tuba dushobora kubikwa iteka ryose tutaragira ikibazo. Ntabwo tubaho iteka ryose gusa, ahubwo n'udukoko tuturimo natwo tubaho iteka ryose. Ngiyi impamvu yatumye Dr Dirk Teyven asubira Kinshasa. Muri kaminuza ya Kinshasa harimo ishami rishinzwe ubushakashatsi ku dukoko dutera indwara n'imibereho y'umubiri w'umuntu, anatomopathology. Muri iki gihe niho hari harabitswe utunyangingo tw'imibiri y'abantu bapfuye kuva mu myaka ya mbere y'1960. Dr Teyven yagiye gushaka utu tunyangingo kugira ngo dupimwe harebwe niba hari utwo basangamo sida, barebe igihe nyiratwo yapfiriye, bahita bamenya ngo mu mwaka uyu n'uyu icyorezo cya sida cyabagaho. L'intérêt est immense. Iki ni igikorwa kirimo inyungu nyinshi cyane, ko tuzarushaho kumenya ibisigazwa by'aka gakoko cyabayeho mu myaka ya kera, niko tuzamenya uko agakoko kagiye gahindagurika uko imyaka yagiye ishira. Ibi bifite akamaro kanini mu birebana no gukora inkingo. Hari ibigo bikomeye mu gukora imiti bitakaza amafaranga menshi mu gushakisha udukoko twa kera, nyamara ushobora gusanga agakoko kavuyemo sida kari hano turi. Mais peut-être qu'il se trouve tout simplement ici. Mu tunyangingo tw'abanyekongo bapfuye babashije kubonamo utw'abantu batatu twarimo sida. Ni abantu bapfuye mu 1960. Aha byari bimaze kwemezwa bidasubirwaho ko mu 1960 ubwo nta muntu n'umwe ku isi wari uzi sida icyo ari cyo, hari abantu batatu muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bari bayirwaye. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hari umugabo umwe uri mu bakoze ubu bushakashatsi bwo kumenya inkomoko y'agakoko gatera sida, Professeur Jean-Jacques Muyembe Tamfume. Uyu ari mu bantu bavumbuye icyorezo cya Ebola. Ubayobora ikigo cya leta ya Kongo gishinzwe ubushakashatsi mu buvuzi. Ubuzima bwe bwose yabuhariye gukora ubushakashatsi ku ndwara ziterwa n'udukoko. Professeur Muyembe ari mu bagize uruhare mu kuvumbura utu tunyangingo tw'abantu batatu bari bafite agakoko gatera sida mu 1960. Agakoko gatera sida kimwe n'utundi dukoko twose dutera indwara dukura kandi tukororoka nk'igiti. Hari urubuto rumwe ruterwa rukamera rugakura rwagera hejuru rukagaba amashami. Agakoko gatera sida nako kavuye ahantu tutaramenya kinjira mu muntu umwe, agahundi nawe agahundi karinda kagera mu bantu miliyoni 70 ku isi yose. Mu 1960 hagomba kuba hari amagana y'abantu bari barwaye sida batemberaga mu mihanda ya Kinshasa nta muntu ubizi. Umwaka w'1960 benshi mwarabyize ko wabaye umwaka w'intangiriro y'ubuzima bushya bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mu gihe iki gihugu kizizaga ubwigenge, sida yari irimo imunga ubuzima bwa bamwe mu babyinaga insinzi y'ubwigenge mu mihanda ya Kinshasa. Niba hari abantu batatu byemejwe ko bari bafite aka gakoko mu 1960, bivuze ko Kinshasa ishobora kuba yari irimo amagana cyangwa se ibihumbi by'abantu bari bafite iyi ndwara. Nta muntu wari uyizi, bivuze ko nta muntu wayirindaga. Nyuma gato y'ubwigenge bwa Kongo, igihugu cyahise kinjira mu bihe by'amakimbirane by'igihe kirekire. Uburyo igihugu cyari cyubatse mu birebana n'imibanire bwahise butangira gusenyuka kubera ko abantu batangiye guhunga. Muri izi mvururu z'igihe kirekire hatangiye kwaduka indwara nyinshi ziterwa n'udukoko. Ubuvuzi ntacyo bwashoboraga kuzikoraho kubera ko hari mu ntambara. Sida yatangiye kumenyekana mu myaka y'1980. Gusa uyu munsi dufite ibimenyetso simusiga bigaragaza ko iki cyorezo cyari cyaramaze gukwirakwira mu myaka y'1950 1960. Muri iyo myaka Kinshasa yari irimo abantu benshi banduye sida. Kinshasa comptait alors déjà de nombreuses personnes infectées. Ni Professeur Michael Worobi, ni impuguke mu birebana no kororoka kw'ibyorezo, yigisha muri kaminuza ya Arizona. Mwibuke mu 1983 nibwo Peter Piot yabonye abarwayi ba mbere bafite agakoko ka sida mu bitaro bya Mama Yemo i Kinshasa. Yari indwara imaze ibinyacumi by'imyaka abantu bayigendana batanazi kwibaho. Niba abantu baratangiye kurwara sida mu 1960, ubwo bagomba kuba barayanduye mbere y'uyu mwaka. Ariko se bari barayikuye? Muri Philadelphia
Professeur Beatrice Hane azi cyane uburyo udukoko dutera indwara twinjira mu bantu, anatekereza ko azi ahantu umuntu wa mbere yakuye agakoko gatera sida VIH. Nous avons voulu remonter à la source. Twatekereje gusubiza ibihe inyuma ngo tumenye mu by'ukuri aho aka gakoko kavuye. Twatangiye dushakisha ibimenyetso bikaranga kumenya ibiranga agakoko gatera sida, bisaba kukagereranya n'ababyeyi bako ba hafi. Ikintu cya mbere twatekereje cyari ugushakira mu dukoko dukunda kwibasira inguge. Agakoko ka mbere twabonye gafitanye isano n'agatera sida kari agakoko kaba muri bumwe mu bwoko bw'inguge. Hari ubushakashatsi bwakozwe na OMS buza kwerekana ko muri Afurika kurya inguge cyangwa se inyamaswa zijya kumera nkatwe zirimo inkende n'ingagi n'ibitera ari imwe mu nzira za bugufi zituma udukoko dutera indwara nyinshi zica tugera mu bantu. Mu nguge niyo nzira Ebola yanyuzemo igera mu bantu kimwe na VIH. Birahagije ko umuntu abaga inguge afite igikomere ku mubiri we, hakagira agakoko kayivamo kakinjira muri cya gikomere, bikaba birarangiye, kakaba kageze mu bantu. Uku kwimuka kw'agakoko gatera indwara kava mu nyamaswa y'igasozi kajya mu muntu byitwa zoonoze. Ariko ni hehe bishobora kuba byarabereye? Ni uwuhe muntu kuri iyi si wabaze cyangwa se wagize ibyo akorana n'inguge ikamutera agakoko maze nawe akakatuzanira? Mu majyaruguru y'uruzi rwa Kongo hari amashyamba acumbikiye inguge nyinshi zo mu moko atandukanye. Ni amashyamba ava ku nyanja Atlantique akagera muri Afurika y'Uburasirazuba. Umunsi umwe umuntu wahigaga muri aya mashyamba yanduye agakoko gatera sida, hanyuma nawe agakwiza mu mibiri y'abantu miliyoni 70 ku isi. Agakoko gatera sida ku bantu gakomoka ku gakoko kitwa SIV, Simian Immunodeficiency Virus, gakunda kwibasira inguge. Hari abashakashatsi mu birebana n'uburyo ibyorezo bikwirakwira bagiye muri aya mashyamba gushakisha inguge ngo bazipime barebe niba mu dukoko bazisangamo hari akaba karakomotsweho na VIH itera sida. Kubera ko bigoye gufata inguge ngo bayifate amaraso, babashije kubona umwanda witumwe n'inguge abari bo batwara, barawupima ngo barebe niba bawusangamo VIS, Virus d'immunodeficience simienne. Mu gupima uyu mwanda w'inguge, aba bashakashatsi bashakaga kureba agakoko basanga mu nguge kenda gusa n'agatera sida. Aka niko bagombaga kwemeza ko ari sekuru w'aka gakoko gatera sida VIH. Kuri wa mwanda w'inguge batoye mu ishyamba, ariko ikimara kuwituma muri ako kanya banditseho ahantu bawukuye neza kugira ngo bamenye agace bishoboka ko inguge yatuzaniye sida yabagamo, bitewe n'uko ziriya nyamaswa ntabwo zikunda kwimuka. Ishobora kuba ahantu mu binyacumi by'imyaka bitewe n'imipaka karemano nk'imigezi izibuza guhunga, binatewe ariko n'uko abantu bazihiga bityo zigahitamo gutura aho zibonye umutekano mu gihe kirekire. Ku bw'iyo mpamvu ahavumbuwe VIS bisobanuye ko hashobora kuba ariho sida yatangiriye. Uyu mwanda w'iyi nguge bawusanzemo VIS, agakoko gasenya ubudahangarwa bw'umubiri w'inguge. Uyu mwanda bawukuye muri Cameroon ku birometero 1000 uvuye Kinshasa. Bivuze ko bishoboka ko inguge ya mbere yanduje umuntu agakoko gatera sida yamwandurije ku birometero 1000 uvuye Kinshasa. Bagasanze ku nkombe z'umugezi witwa Sanga ni mu majyepfo ya Cameroon. Ni gute agakoko gatera sida kaba karinjiye mu muntu mu ishyamba riri muri Cameroon ku birometero 1000 uvuye Kinshasa kakaza kugera mu mujyi wa Kinshasa bakakabona mu 1983? Ubundi kamwinjiyemo mu buhe mwaka? Aka gakoko kavuye mu mashyamba gate kakaza kugera mu mujyi? Tekereza agakoko gatera sida kabaye karageze mu muntu kera cyane kurusha uko tubita. Ubwoko bw'agakoko gatera sida kari mu mibiri y'abantu Kinshasa mu 1983 butandukanye n'ubwoko bw'agakoko gatera sida kari mu mibiri y'abantu uyu munsi mu 2019. Hari igisobanuro kimwe cy'ibi nari mvuze. Aka gakoko kagize igihe gihagije cyo kororoka no kubyara no kwihinduranya no gukura no gukwira mu bantu. Iyi ngingo nayo isobanura ko aka gakoko gashobora kuba karavutse kera cyane kurusha uko tubitekereza. Kugira ngo tubyumve neza, reka dukoreshe urugero rw'imikurire y'umubiri w'umuntu. Nzi abantu bifata amafoto bagamije kuyabika ngo barebe uko bazagenda bakura. Arayifotora uyu munsi akayibika, hashira imyaka 5 akazifotora indi akareba uko umubiri we wahindutse agereranije amafoto. Iyo yafashe uyu munsi niyo yafashe mu myaka 5. Wifotoye uyu munsi ukazongera kwifotora mu myaka 5 igiye kuza, warangiza ukagereranya ibipimo by'uburebure n'umubyibuho wari ufite mu myaka 5 ishize n'ibyo ufite uyu munsi,
uba ushobora kumenya ngo buri mwaka niyongeraho santimetero izi n'izi. Nguku uko bafashe agakoko ka VIS basanze mu mwanda w'inguge yo muri Cameroon, bakagapima bakareba imiterere yako, bakayigereranya n'imiterere y'agakoko gatera sida kariho uyu munsi. Barapimye bareba uburyo kagiye gakura, bareba uburyo kagiye kiyuburura, bareba uburyo kagiye kihinduranya. Bakurikije imiterere y'agakoko gatera sida uyu munsi, bayigereranyije n'imiterere y'agakoko basanze mu nguge n'ubushobozi gafite bwo kwihinduranya, basanze nibura karatangiye gukwirakwira mu bantu mu mwaka w'1908. Mu yandi magambo, sida ishobora kuba ari indwara imaze imyaka 111 aho kuba 38 nk'uko tubitekereza. Kuva mu 1908 habayeho ibikorwa birimo kuba twarakolonijwe, ariko mu bazungu bose bari muri Afurika nta wigeze amenya ko hari indwara yitwa sida yari mu bantu. Kuri iyi si nta mugabane wisanze utegetswe guhangana n'indwara ziterwa n'udukoko z'ibyorezo nk'umugabane wa Afurika. Bitekerezwa ko ubukoloni aribwo bwatumye icyorezo cya sida gikwirakwira. Agace bakuyemo umwanda w'inguge bapimye bakayisangamo agakoko gatera sida mu 1908 kagenzurwaga n'Ubufaransa, ni muri Cameroon. Umuntu wa mbere tutazi winjiwemo n'ako gakoko mu 1908 yari mu gace kagenzurwaga n'Ubufaransa. Abaturage bari batuye ahangaha, Ubufaransa bwari bwarabagize abacakara birirwa bikorera umutungo kamere bwasaruraga mu gice cy'amajyaruguru y'uruzi rwa Kongo kugera muri Cameroon. Bagendaga ibinyacumi by'ibirometero bikoreye, abandi bari mu mashyamba batema basatura ibiti. Benshi barahaguye. VIH icyo gihe yari iherutse kuva mu nguge ikinjira mu muntu, yari ibonye uburyo bwiza bwo gukwirakwira mu bantu. Hagati y'umwaka w'1900 n'1910 abaturage muri aka gace bibasiwe n'indwara y'ibitotsi. Indwara yibasiye amagana y'ibihumbi by'abanyafurika. Iki gihe abakoloni batifuzaga gupfusha abakozi badahembwa, bagombaga kugira icyo bakora kuri iyo ndwara y'ibitotsi yari itangiye kwica abakozi badahembwa. Ubukangurambaga bwo gutanga urukingo bwaratangiye. Abanyafurika bagera ku 9,000 iki gihe barakingiwe. Babatondeshaga umurongo bagafata urushinge rumwe, bakarukura muri umwe bakarutera undi gutyo gutyo. Hano byari bihagije ko mu bantu bakingiwe haba harimo wa wundi winjiwemo n'agakoko gatera sida kavuye mu nguge, bakamutera urushinge bakarumukuramo bakarutera undi, agakoko kakaba kagiye mu muntu wa kabiri n'uwa gatatu n'uwa kane, hanyuma igihugu cyose, hanyuma ikindi, hanyuma isi yose. Igishimangira ibi nari mvuze ni uko izi nkingo abazungu bateye aba banyafurika zanatumye hakwirakwira indi ndwara, mburugu. Mbere y'iki gihe iyi ndwara ntabwo yari izwi, gusa niba yarahise ikwira hose nuko hari abantu bari bayirwaye. Umuntu urwaye mburugu aba afite ugushoboka kwa 400% ko kwandura agakoko gatera sida kubera uburyo umubiri we warangiritse. Kugera mu mwaka w'1930 igice cya Afurika cyari gikolonijwe n'Ubufaransa cyari cyujuje ibisabwa byose ngo agakoko gatera sida gakwirakwire. Abantu babagaho bagenda igihugu cyose kubera imirimo y'agahato. Imirimo y'agahato abantu bashoboraga no gukomerekeramo bakaza guhuza ibikomere, barwara bagaterwa urushinge rumwe. Ikindi nta makuru yari ahari ku ndwara zandurira mu guhuza ibitsina ngo abantu bazirinde. Muri iki gihe ikintu gifite agaciro cyari gikenewe cyari umutungo kamere nk'amabuye y'agaciro, ibiti n'ibindi. Kongo yari ibikizeho. Mu kujya gushaka uwo mutungo kamere rero, byarashobokaga ko umucakara umwe ufite sida ayinjiza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, birangira ihinjiye ityo. Twebwe tuza kubimenye ejo bundi mu 1983. Ukurikije inzira yose tuvuze kuva mu 1908 kugera mu 1981, isi yatakaje igihe kinini itazi ko iki cyorezo kibaho. Ni uburangare bwatumye abantu miliyoni 70 bose bandura aka gakoko. Niba aka gakoko karageze mu muntu wa mbere mu 1908 bikamenyekana mu 1981, birashoboka ko uyu munsi muri twebwe hari abantu bagendana kandi gakoko tuzamenya mu myaka 50 igiye kuza kakazahitana amamiliyaridi y'abantu.